Ihumure ry'abizera ni Yesu Kristo icyigisho cya karindwi urugamba rwo kwizera. Mbere y'uko umutima w'umunyabyaha winjirwamo no kwizera, umutima ureshywa n'urukundo rw'Imana. Muri iki ni mu rukundo ruri, si uko twebwe twakunze Imana, ahubwo n'uko Imana ariyo yadukunze itanga umwana wayo kuba impongano z'ibyaha byacu. Urugambere rwa Yohana igice cya kane umurongo w'icumi. Yesu aramubwira ati, ningiye kuzuka n'ubugingo, nyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho nyizera ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo? Yohana 11:25-26. Ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza ku bugingo buhoraho. Yohana 4:14. Gusobanukirwa n'urwo rukundo bitera ubwenge bw'umunyabyaha kumenya neza imiterere y'Imana. Uwiteka aramubwira ati, ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi uzagirira ubuntu uwo nzavugirira, kandi nzababarira uwo nzababarira. Kuva 33:19. Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati, Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi ikageza ku buzukuruza babo bibiha igihumbi, ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro by'ibyaha. Kuva 34:6-7. Ibanga ryo gutsinda. Tuzagira intsinzi ari uko tugannye imbere dufite kwizera, twiyemeje gukorana ubwenge umurimo w'Imana. Ntitugomba kwemera gukomwa mu nkokora n'abantu bahora bibanda ku ruhande rubi rw'ibintu kandi bakaba bagaragaza kwizera guke. Umurimo w'ibwirizabutumwa w'Imana ugomba gutezwa imbere n'abantu barangwa no kwizera gukomeye kandi bakurira buri kanya mu mbaraga no mu kuba ingirakamaro. Kwizera kweza umutima. Tugomba kugira kwizera, kwizera kuzima, kwizera gukorera mu rukundo maze gukeza umutima. Tugomba kwimenyereza kwegurira Imana ibyacu byose twiyoroheje kandi dufite kwizera kugurumana. Umutwaro twikorera urusha indi yose kuremera hano ku isi ni twebwe ubwacu. Tutigiye mu ishuri rya Kristo kwicisha bugufi no kugwa neza, tuzacikwa n'imyanya myinshi y'agaciro yo kumumenya. Inarijye yacu niyiruhije mu kugenzurwa. Igihe dutura imitwaro yacu ku birenge bya Kristo, ntitukibagirwe no kuharambika inarijye yacu. Ni mwihe Yesu Kristo kugira ngo abe ari we ubasena kandi abatunganye, maze mu burwabye rw'icyubahiro. Ibishuko byanyu, imigambi yanyu, amarangamutima yanyu bigomba kurambikwa munsi y'umusaraba. Ubwo nibwo umutima wawe uzaba witeguye gutegera amatwi amabwiriza y'ijuru. Yesu azabaha kunywa ku mazi avomwe ku mugezi w'Uwiteka. Nimukoreshwa n'imbaraga ye y'umwuka wera, ubukonje bwanyu hamwe n'umwete muke wanyu bizazimangana. Yesu azabahindukamo isoko ibeshaho iteka, izadudubiza kugeza ku bugingo buhoraho. Pour un bon équilibre mental et spirituel, volume ya kabiri, page 558. Mind Characters and Personality, volume ya kabiri, page 540. Ibidutera kwizera birahari kandi bizahoraho, nyamara ubuhumyi Satani yateje abantu butuma batabona izo ntangamugabo za buri kanya z'urukundo Imana ibakunda. Byaba byiza cyangwa bibi, Satani abyihishemo akatubuza kwizera. Kwizera mu mahoro. Intambara ikomeye ni ugutega amakiriro ku Mana kandi umerewe neza. Birushya cyane umunyabyaha kwizera ko ibyo atunze byose yabihawe n'Imana kandi ko birindwa nayo. Iyo ufite kwizera nyakuri, ibyawe nawe ubwawe mukorera Imana. Ibyiza Uwiteka yangiriye ndabimwitura iki? Zaburi 116:12. Kandi umuntu wese Imana yahaye ubutunzi n'ubukire ikamuha kubirya, akiha umugabane w'akanezezwa n'umurimo we, ibyo ni ubuntu bw'Imana. Imana izagwiza umunezero mu mutima we, bituma atibaza cyane iminsi azamara akiriho. Umubwiriza igice cya 5:19-20. Ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Abafilipi 3:8. Iyo utizeye impano zawe n'ubutunzi byawe bihinduka ibyo kukwangisha Imana no kuguteza akaga. Arababwira ati, mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose, kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu bye. Luka 12:15-21. Mu mugani w'umutunzi w'umupfapfa, Kristo yerekana neza ubugoryi bw'abantu bakunda cyane ubutunzi bw'isi. Imana niyo yakujije ibimera kandi niyo yari yarahaye uwo mutunzi umusaruro mwinshi. Ibigega byo byari byuzuye, maze ahagarika umutima kuko atari afite ahandi ho guhunika umusaruro urenze w'imirima ye. Ntiyatekerezaga ku Mana yamuhundagajeho ubwo butunzi bwose. Yibagiwe ko Imana ariyo yamushyizeho kuba igisonga cy'ubwo butunzi kugira ngo azajye abufashisha abatishoboye. Aho yari ahafitiye umwanya mwiza wo kuba umunyabuntu wo gukwiriranya ibiri mu biganza by'Imana.
nyamara ikibabaje ni uko yatekerezaga ibyo kwinezeza gusa. Parabole de Jésus, page 216. Christ Objects Reasons, page 256. Ibyifuzo by'umukire ntibyasumbaga iby'inyamaswa. Yariho nk'umuntu utazi ko ahari. Ibyifuzo by'umukire ntibyasumbaga iby'inyamaswa. Yariho nk'umuntu utazi ko hariho Imana, ijuru n'ubugingo bw'ahazaza. Byasaga nk'aho ibyo atunze ari ibyo bwite, kandi ko ntacyo akeneyeho ku Mana. Ibyifuzo by'umuntu ntibyasumbaga iby'inyamaswa. Yariho nk'umuntu utazi ko hariho Imana, ijuru n'ubugingo bw'ahazaza. Byasaga nk'aho ibyo atunze ari ibye bwite, kandi ko ntacyo akeneweho ku Mana cyangwa ku bantu. Umupfapfa ajya yibwira ati, nta Mana iriho. Baranonekaye, bakoze imirimo yo kwanga urunuka, nta ukora ibyiza. Zaburi 14:1. Hariho ikibi gikabije nabonye munsi y'ijuru, ni icy'ubutunzi nyirabwo yibikiye bukamutera amakuba. Iminsi ariho yose arira mu mwijima, abona umubabaro mwinshi, agira indwara n'uburakari. Mubwiriza 5:13-17. Maze Yeshuru narabyibuha atera umugeri. Urabyibushye, urahonjota, urarembekereye. Maze areka Imana yamuremye, asuzugura igitare cy'agakiza ke. Gutegeka kwa 2:32-15. Uwiteka akunda kubona abana be bahaye agaciro inama y'agakiza n'amahirwe yagutse yo kubona ibaha akanya ko gufatwa nk'abahungu n'abakobwa bayo. Yifuza kubona bagendera imbere yayo bumvira kandi bafite ishimwe rivuye ku mutima. Yifuza kubona bagira imibereho mishya kandi buri munsi bakayikorera banezerewe. Inezezwa no kumva gushima kududubiza kuvuye mu mitima yabo. Mu gihe batekereza ko amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama kandi ko bashobora kwikuraho imitwaro y'amaganya yabo yose bakayishyira kuri wa wundi ushinzwe kubitaho. Aturarikira kwishimira ko turi umugabane we bitewe n'uko gukiranuka kwa Kristo ari we mwambaro wera w'abakiranutse kandi ko dufite amahirwe y'ibyiringiro byo kugaruka k'umucunguzi kuri hafi. Ibiganiro byerekeye kuri insanganyamatsiko bijya bitsinda imbaraga ya Satani, bikumira umubabaro no kwivovota ngo bitinjira mu mutima w'umuntu, maze umushukanya akabura urubuga. Bifite uruhare mu kurema imico ikenewe ishobora gutuma umunsi umwe umuntu azinjiraho azatura iteka ryose. Parabole de Jésus, page 259. Christ Object Lessons, page 299. Buri wese agomba gukoresha neza italanto ze. Igihe kigomba gukoresha mu bwenge kandi neza, kandi iyo mikorere yejejwe n'Umwuka Wera. Tugomba gusobanukirwa neza itandukaniro riri hagati y'icyiza n'ikibi, mu gihe dukoresha ubutunzi bwacu n'ubushobozi bw'impagarike n'ubwo gutekereza. Uwiteka afite uburenganzira ku bushobozi bwose yahaye umuntu, kuko ari we nyirabwo. Mu bwenge bwe, ashyiraho ibizagenderwaho mu birebana no gukoresha izo mpano zose, kandi azaha umugisha imikoreshereze myiza yose y'italanto yakoreshejwe mu guhesha icyubahiro izina ryayo. Yaba ari impano yo kuvuga, iyo gufata mu mutwe cyangwa ubutunzi bugaragara, italanto zose zigomba kugira uruhare mu guhesha Imana icyubahiro no guteza imbere ingoma yayo. Imana yatoragije ubutunzi bwayo ngo tube mu mwanya wayo. Buri gisonga cyose gifite umurimo wihariye kigomba kuzuza mu birebana no guteza imbere ingoma y'Imana. Paul Mbone Equilibre Mentale Spirituel, page 830. Mind Characters and Personality, page 799. Kwizera mu bigeragezo. Ikindi gikomeye ni ukwishimira mu Mana hagati y'inkomyi n'ibigeragezo bishaririye. Naho mutini utatoha n'inzabibu n'izera imbuto bagahingira ubusimyerayo n'imirima ntiyera imyaka, inama zigashira mu rugo n'amashya akabura mu biraro, nta kabuza ko nishimira Uwiteka nkanezererwa ku Mana y'agakiza kanjye. Haba kuki? Igice cya 3:17. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe, inkimba yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Zaburi 23:4. Kwegukana intsinzi. Inzitizi zitambika mu nzira yacu tugomba guhangana nazo tukazitsinda uko zikurikirana. Iyi inkomyi ya mbere itsinzwe, dusigarana imbaraga zo guhangana n'ikurikiyeho, kandi buri muhati mushya wongera ubushobozi bwo kuduteza imbere. Iyo duhanze amaso Yesu nibwo duhinduka abaneshi. Iyo twemeye gutwarwa n'umuvumbi w'ingorane kandi tugahunga isibaniro ry'urugamba, tuba twiciye intege maze kwizera kwacu kugabagabanuka. Iyo twemeye gutwarwa n'umuvumbi w'ingorane kandi tugahunga isibaniro ry'urugamba, tuba twiciye intege maze kwizera kwacu kukagabanuka. Paul Mbone Equilibre Mentale Spirituel, page 572. Mind Characters and Personality, page 556. Buri wese niyigishwe kwirondorera wese mu maboko y'ubushobozi butagira iherezo. Mu nararibonye ya Gikristo hariho imiterere yawe bwite ugomba kurinda, kandi nta n'umwe ushobora guhunga inshingano imureba.
buri wese afite intambara ye bwite agomba kurwana, agomba kugira inararibonye Gikristo yihariye we bwite ntawe yishingikirijeho kugeza ku ntambwe runaka anyuranyijeho n'abandi bantu bose. Kandi Imana ifitiye buri wese ikigwa cyo kumwigisha, harimo isomo udashobora kubona undi uryiga mu mwanya wawe. Pour un bon équilibre mental et spirituel, page 44. Mind characters and personalities, page 43. Imana ikuraho inkomyi zibuza umunezero. Icyo Imana iri gushakashaka ni umunezero wacu. Niba hari ikiwubera inzitizi, Imana iragenzura ngo irebe ko iyo nkomyi yakurwaho. Izaburizamo imishinga yacu n'aho twari duteze ibyiringiro, kandi izatunyuza mu gusubira inyuma no mu bigeragezo kugira ngo iduhishurire uko turi. Icyaha ni cyo nkomoko y'ingorane zacu zose. Niba dushaka kwishimira amahoro nyakuri n'ibyishimo byo mu mutima, icyaha kigomba guhanagurwaho burundu. Pour un bon équilibre mental et spirituel, page 674. Mind characters and personality, page 679. Nicyo gituma ufite kwizera nyakuri adashobora kwinubira inkomyi, ingorane n'ibigeragezo bimwibasira, kuko kwizera ari ingabo ikingira umuntu imyambi y'umubiri. Ibigeragezo si inkomyi yo kutubuza gukiranuka, ahubwo ni ibyo kudukuramo ibyo kutubuza gukiranuka. Kandi kigeretse kuri ibyo byose, mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashobora kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumuriro. Abefeso 6:16. Kwizera guhangana n'ibitero bya Satani. Ikirushaho kuburagiza umutima w'umuntu no kugondera ibyiringiro mu gihe ibyaha n'ibirego bya Satani bibaye byinshi mu mutima wawe. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Nukuri ugirirwa neza. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Zaburi 23:5-6. Satani yambaza imibiri yacu yacumuyeho rifite kamera ivubura ibyaha, aho umwanzi n'abayoboke be bajya bahurira bakaturega imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Ibirenze ibyo, umwanzi akaduca intege akoresheje kutwibutsa ibyo twakoze, ahaba hakeneye kwizera nyakuri. Ariko njyeweho nzahoza amaso ku Uwiteka, nzategereza Imana impa agakiza, Imana yanjye izanyumvira. Wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru, ningwa nzabyukane nicara mu mwijima, Uwiteka azambera umucyo. Mika 7:78. Ntukemere gucika intege. Nta muntu n'umwe ukwiriye kwemera gucika intege no kwiheba. Satani ahora ari intagondwa, ashobora kuguhuzaho atubura ibyawe agira ati ibyawe ntibigigira igaruriro. Ntushobora gukizwa, nyamara muri Kristo byose birashoboka. Uwiteka ntadusaba gutsindisha imbaraga zacu bwite, turarikira kumuhora hafi. Ingorane izo arizo zose zatwicarira, zivunagura umutima n'umubiri, yiteguye kuturengera. Pour un bon équilibre mental et spirituel, page 654. Mind characters and personality, page 633. Imibereho yacu niramuka igize impumuro nziza y'ijuru, niduhesha Imana icyubahiro tukibwira ibyiza kuri bagenzi bacu kandi tukanabibakorera, ntacyo bitwaye nubwo twaba mu nzu y'ivundi cyangwa mu yacyame. Ibyo duhora nabyo ntacyo bivuze ku nararibonye y'umutima. Umugambi tubyinjiranamo ni uha agaciro ibyo dukora byose. Umuntu ufitanye amahoro n'Imana na bagenzi be ntashobora kugusha ishyano. Igomwa ntirishobora kuboneka mu mutima we, kandi ntagira urwikekwe cyangwa urwango. Umutima ufitanye isano yuzuye n'Imana urisumukuruza ukajya hejuru y'ibituremera n'ibitugerageza byo muri ubu bugingo. Nyamara umutima udatuwemo n'amahoro ya Kristo uba waragushije ishyano kandi wuzuye umubabaro. Umuntu wese wibwira ko akurikiye Kristo ntahe bagenzi b'agaciro kuruta ako yiha. Nimwegerane, nimwegerane. Mu bumwe niho hari imbaraga n'insinzi, naho amacakubiri no kudahuza bibyara intege nke no gutsindwa. Temwanyaje volume ya 2, page 225. Testimonies volume ya 5, page 488. Nk'uko Satani yareze Yosuwa n'ubwoko bwe, niko ibihe byose ahora arega abashakashaka imbabazi no kwitabwaho n'Imana, kuko umurezi wa bene data ajugunywa hasi wahoraga barega ku manywa na nijoro imbere y'Imana yacu. Ibyahishuwe 12:10. Iyi ntambara ijya yisubiramo igihe cyose umutima ubohowe ugakurwa mu bushobozi bw'ikibi, maze izina rya nyirawo rikandikwa mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Nta n'umwe ujya uva mu muryango wa Satani ngo yakirwe mu w'Imana ngo abure gusembura intambara ikarishye y'uwo muriganya. Temwanyaje volume ya 2, page 205. Testimonies volume ya 5, page 177.
nta muntu n'umwe washobora kwiregura ngo atsinde kuri ibi birego, ahubwo umunyabyaha wambaye imyenda yandujwe n'icyaha yatura amakosa yagahagarara imbere y'Imana. Nuko Yesu umurengezi wacu akavuganira umuntu wese wihannye ufite kwizera kandi akaba yareguriye Yesu umutima we. Uko kwinginga kwa Yesu ntigushobora gucyura ubusa, arabahendahendera agatsinda umurezi wabo akoresheje imbaraga y'igihamya cy'ibyabereye Karuvari. Ukuntu yumviye amategeko y'Imana mu buryo bwuzuye kugeza ubwo apfira ku musaraba byamuhesheje ubutware mu ijuru no mu isi, bigatuma asaba se imbabazi ngo yiyunge n'umuntu waguye. Akabwira umurezi w'ubwoko bwe ati, "Uwiteka guhane yewe Satani, kuko abana baheshejwe n'amaraso yanjye." Ni umushima ukuwe mu itanura. Abamwishingikirijeho mu buryo bwo kwizera bahabwa imbaraga y'ubwishingizi igira iti, "Ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi nkwambitse umwambaro w'ubukwe." Abantu bose bamaze kwambara ikanzu yo gukiranuka kwa Kristo bazahagarara imbere ye nk'ubwoko bwatoranyijwe bukiranuka kandi bwamaramaje. Nta bushobozi Satani afite bwo kubavuvunura mu biganza bya Yesu. Umutima wihannye kandi ukizera wasabye kurindwa na Kristo. Naho waba umwe, Kristo ntazawemerera kujya munsi y'ubutware bw'umwanzi. No muri iyi si abamarayika b'Imana bazajya bagenda bagusa bakiranutse, kandi ku iherezo bazahagarara hagati y'abamarayika bakikije intebe y'Imana. Temwanyaje volume ya kabiri page 276, Testimonies volume ya gatanu page 271. Ibitero bya Satani biteye ubwoba, ubuhendanye bwe burakomeye, nyamara Imana ihanze ijisho ryayo ku bana bayo, umubabaro wabo urakomeye, ibinime by'umuriro w'itanura bisa n'ibiri hafi yo kubakongora, ariko Yesu azabubasohora mubameze nk'izahabu yatunganijwe n'umuriro. Ibyose bibarimo bigomba kubanza byazimangana kugira ngo ishusho ya Kristo irabagirane mu buryo bwuzuye. Kutizera kugomba gutsindwa maze kwizera ibyiringiro no kwihangana bigatera imbere. Temwanyaje pour l'Église volume ya kabiri page 210, Testimonies volume ya kabiri page 274. Abasigaye ntibababariwe gusa, ahubwo baranemewe, bahabwa n'icyubahiro. Igitambaro cyera gishyizwe ku mitwe y'abagize iryo tsinda, bazaba abami n'abatambyi b'Imana. Ubwo Satani yabaga basebya no gushaka kurimbura agatsiko kabo, abamarayika batagaragara bakubitaga hirya no hino babashyiraho ikimenyetso cy'Imana ihoraho. Temwanyaje volume ya kabiri page 212, Testimonies volume ya kabiri page 275. Abakiranuka kandi bakaba basenga, hari uburyo runaka bahishwa muri Kristo. Bo ubwabo ntibashobora kumenya neza umutekano barindishijwe. Iyo abatware b'iyi si bahaswe na Satani bakora ibishoboka byose ngo babatsembeho, ariko bari kugira ngo amaso yabo ahumuke nk'uko byagendekeye umugaragu wa Elisidotani, bari kubona abamarayika b'Imana bakambitse ahabakikije. Umucyo wabo n'ubwiza bwabo ari bo banejejezwa ngabo z'umwijima. Temwanyaje volume ya kabiri page 211, Testimonies volume ya kabiri page 275. Inarijye yanyu niyibagenga, ubwo inarijye yanyu izaba imaze kubambwa, icyo gishyika n'ubwo bwibone bizapfa. Icyo kitarabaho ntimushobora kuba abakristo. Kuba umukristo ni ukuba nka Kristo, ni ukugira kwicisha bugufi, ubugwaneza n'umwuka wo gutuza byihanganira kuvuguruzwa utabanje gusazwa n'uburakari. Wagira ngo nyegame ishukane ishobore gukurwaho kugira ngo mwerebe nk'uko Imana ibareba, nta buryo mwakongera gushakashaka uko mutsindishiriza inarijye yanyu. Mwakwikubita ku birenge bya Kristo we wenyine ufite ubushobozi bwo guhanaguraho ibitameze neza byo mu ngeso zanyu, akaba ari we wenyine ushobora kubafasha. Pure mbone equilibre mentale spirituelle page 562, Mind Characters and Personality page 638. Hagati y'ibirego by'ukuri n'ibinyoma n'ibikabyo Satani azarega abakiranutse ntibazajya impaka nawe, bazihisha mu masezerano yo wabacunguye. Kandi icyo gice cya gatatu nzakinyuza mu muriro mbatunganye nk'uko batunganya ifeza, nzabagerageza nk'uko bagerageza izahabu. Bazambaza izina ryanjye nanjye nzabumvira, nzabita abantu banjye nabo bazavuga bati Uwiteka ni we Mana yanjye. Zekariya 13:9. Umusaruro wo kwizera nyakuri. Kwizera nyakuri kuzanwa no kumva, no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Abaroma 10:17. Dukeneye kwizera kudatebutsa amasezerano, ahubwo twiringire ko azasohora mu gihe ishaka. Ujye usaba Imana kugufasha mu byiza ushaka, wiringire ko bibaye nk'uko ishaka, ari byo byiza kuri wowe wamaze kwizera. Ujye usaba Imana kugufasha mu byiza ushaka, wiringire ko bibaye nk'uko ishaka, ari byo byiza kuri wowe wamaze kwizera. Bimutera kwanga icyaha, kubabazwa nacyo, kwatura icyaha, gukunda ukuri, kurengera ukuri, gushyira ukuri mu bikorwa,
kwamamaza ukuri, gushaka ubumwe n'ubuvandimwe mu bandi, ikiruhuko cyo mu mutima, kuba intwari mu bigeragezo. Kwizera n'imbaraga zibura imiyoboro y'ubwenge, ubuhanga, intekerezo n'ubushake, maze bikerekeza ku Mana. Urukundo ikunda umuntu rukifatanya n'urwayo ikunda, maze amasoko y'imigisha y'ibyo ikunda agatemba mu mpagarike yabo yose, bakaba ibyaremwe bishya. Bene aba niyo baguye mu cyaha, ntibakibikira ibanga, ntibakirengera, ntibanagitsindishiriza.